Seya ntiyorohewe. Arakora iki ngo atunganye izi nshingano yahawe? Badunzemo pe, umva. Umva, ndashaka gutangira Kirisi agisohoka mu kigo nderabuzima, tugataha niwe sori. Ah, ubwo se ntiri busange rumara inkwi yamugutanze, ugataha ko kurira nk'ubushize, Reya? Ndabizi ko atarasohoka muri biro. Nibiba ngombwa ndamusangamo, ku buryo rumara inkwi nanaza dusangana. Yewe, ibi ntabwo bisanzwe. Umusore Kirisi rwose ndumva ari ukumutangurana. Mbese uhageze mbere akaba ari we wicara mu modoka, ubwo ni we w'uwo munsi. Yemwe, Kirisi nawe ntasanzwe. Ndashaka kuba muhugije akabura aho ahurira na Nyesi kugeza tugiye kumuvuza. Nyamara icy'ingenzi ni umuvuzi, noneho kujya kumureba uratayanjwe. Ba kidobya ntibabura sori nawe. Dore umuyobozi arampamagaye. Kandi se ehe, uriya rero nawe ntazatuma uryoherwa n'ibiruhuko. Allo? Mwiriweho, Reya. Mwiriwe neza, diregite. Icyo nguhamagaye urakizi se? Nshobora kuba ntakizi neza, ariko ndagikeka, muyobozi. None se ko mwampaye inshingano? Uretse ko kontabura mbwiye ko utigeze uza gufata amafaranga akenewe yo kugura ibizifashishwa mu nama. Amafaranga nabaye ndetse kuyasaba, kuko kugeza ubu erega sinzi niba inama izaba. Uti? None se ko umwarimu wese mpamagaye atanyemerera ko azaboneka? Bose bambwira ko bamaze gutangira gahunda zabo z'ibiruhuko. Nagira ngo mbandikire, ariko ese murakeka ko gahunda yo kwihugura mu Cyongereza ari jye wayishyizeho ubwanjye? Ni gahunda ya MINEDUC na REB, kandi irareba abarimu bose. Ibyo rwose ndabibabwira, ariko ntibumva. Reya, wongere uhamagara abarimu bose, ubabwire ko umunsi w'inama n'isaha yayo nge nzaba nicaye muri salle muhuriramo. Utazaza kandi ntazatungurwe no kubona ibaruwa imusaba ibisobanuro. Ese ubundi ni bande bavuze ko batazaboneka? Naho ubutaha.